aho twari turi dukodesha noneho twabuze amafaranga baradusohoye twaraye hano hanze ntacyo twashaje twaraye twicaye soma kubyikora tubizana hano mu buyobozi urabona ko ariho turi Matsagashi Ernest ni umusaza w'imyaka 73 y'amavuko ari kumwe n'umufasha we w'imyaka 74 y'amavuko ndetse n'undi mwana w'umunyeshuri wiga mu wa gatanu barera bavuga ko bahisemo kujya kwirarira ku biro by'umudugudu wa Kigugu mu kagari ka Mutwa umurenge wakakiru nyuma yaho ngo inzu bakodeshaga ibihumbi 15 ngo baje kubiburira ubushobozi bityo nyiri inzu bakodeshaga agahitamo kubasohora shisha itabona bavuga ko ngo ibi byose ngo byatewe nuko ngo baje kubasenyera ubwo basenyaga inzu zari ziherereye mu bishanga hirya no hino gusa ngo umurenge wakakiru bamwe muri bo nguza kubakodeshereza abandi ngujya kubatuza mu midugudu ariko uyu muryango we ngo ntiwagira ikintu na kimwe ugenerwa muri ibyo byose ibibazo mfite baradusenyeye hano hepfo hano hirya bamaze kudusenyera ubu kuge badusenyeye igihe kinini cyane none rero twategereje ingurane ntabwo barayiturebira kandi turakenye turashaje turashonje ngewe n'uyu musaza nyine aho twari turi dukodesha noneho twabuze amafaranga baradusohoye twaraye hano hanze ntacyo twashaje twaraye twicaye dufite n'umunyeshuri wiga secondaire mu wa gatanu nawe yarayicaye hano sima mubi cyane turi inzara turasenyeye hamwe n'uyu mukecuru ubu ntaho turi twakodeshaga twari badusuye mu nzu yabo nicyo cyatumye turara hano hanze twari kubisiga hehe ko twari nyiri inzu ko yari amaze kudusohora twaraye hano hanze aho kudusanzeho niho niho twaraye bakomeza bifuza ko bahabwa ahantu baba bari mu gihe ikibazo cyabo kikigwaho ngo dore ko ubuyobozi bwabijeje ko buzabaha ingurane ariko kugeza izi saha ngo nta kintu na kimwe bari babona turifuza rwose kubona ingurane bamwe barayibahaye abandi ntibarayibona ariko nkatwe babasaza n'abakecuru dukwiye ingurane n'ukuri abaturanyi b'uyu muryango nabo mu gahinda kenshi bavuga ko kubona abantu bashaje nk'aba ngaba bafata umwanzuro wo kurara ku rubaraza rw'umudugudu nyamara ubuyobozi bw'inzego z'ibanze zibacaho buri munota ngo iki ngiki nacyo ngo ari ikindi kibazo gikomeye bagasaba ko ubuyobozi bwo hejuru bwamanuka bukaza kureba ikibazo cy'aba baturage ibyiza byate byo gusenya barangije baraza nkaho bashyize abantu nyamwe ku buyobozi bavuga ngo bave mu mazu nkaho bashyize ahantu abantu ahantu hakwiriye barangije bafata amafaranga babahaga 40,420 ngo bajye gukodesha rero nk'abantu bangana gutyo n'abashobozi n'abatishoboye bavuga ngo bafate nk'ahantu babahe bamwe baha imidugudu abandi ngo bazayibaha barangije bamwe ntibayibaha none rero nk'abantu bangana gutyo babona ko bageze mu zabukuru ntibishoboye nta n'ahantu bafite bakura ku nyine bangana aho babaga rero inzu babagamo bayishyura 15 ako nuko cyacu n'abitanu abashobozi n'abafite n'akazi bafite bifuza ko nyine nka leta yabakuye mu mazu yabo ivuga ngo bave mu mazu ngari gusenyuka twari tuzi ko bazatuza nk'ahantu wenda bakabashya n'umuyo midugudu bavuga ariko bamwe ntabwo bayibaha turifuza ko leta yabafasha ikabaha ubufasha cyangwa se n'abandi leta ifate igakodeshereza turifuza ko nabo ubushobozi bwabaha bafite bakabakodeshereza bakubangana n'abashobozi bafite bwo kwikodeshereza ku murongo wa telefone umuyobozi w'akarere wungirije w'akarere ka Gasabo bwana Mudahiranwa Regisi yasabye umuyobozi w'umurenge wa Kakiru kuba yakurikirana iby'iki kibazo kikaba cyahabwa umurongo nitifa abonetse w'akagari ariko wenda icyo nabwira umurenge ni uko babona nyabwo ni umuntu wimuwe mu bishanga arangije aho yakodesha ngo bamwirukanye sinzi ikibazo kinini ubwo cyagarukiye ku mudugudu nabyo byaba atari byo tutavuganya nawe w'akagari ariko ikinyezo turi kubona igitifu umurenge ubwo bagiye kubikurikirana barabihandura
Uyu muryango uvuga ko hashize iminsi igera kuri ibiri nta kintu na kimwe barakoza ku munwa, ikindi kandi ngo imibu ikarara ibarya ariho bahera basaba ubuyobozi kuba bwabatabara hakiri kare, ngo uko bikomeje gutya ngo ntabwo bashobora kumara undi munsi barara ku gasozi ngo baba bafite icyizere cy'uko babaho, ngo dore ko n'inzara igiye kubahitana. Mbeho umubu waturiye bagomba kwihangana, nta kuntu twagomba kubigenza. Ngendi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ndubwonko nagacupa karesha gatya kagura niba ari 25 umuntu wakanyweye nyagasani nyirimpuwe zahe ubanza atanicwa na nyinshi ubanza ari ebyiri. Ibi byatangajwe bwo hasozwaga ubukangurambaga mu rubyiruko bumaze igihe kingana n'ukwezi mu turere tunyuranye tw'igihugu bwasorejwe mu karere ka Gisagara, hanizizwa umunsi mpuzamahanga wo kurwanya ibiyobyabwenge ku isi. Bamwe mu baturage muri aka karere ka Gisagara bavuga ko ibiyobyabwenge byadunda ubwonko, umumanura jipo n'ibindi bigira uruhare mu gutera amakimbirane mu miryango. Umuntu wakanyweye nyagasani nyirimpuwe zahe ubanza atanicwa na nyinshi ubanza ari ebyiri uguhinda mu mugore n'abana hari ibindi. Umuntu wanyoye dondubwonko ikamugwiramo iyo ataraye kugasoza akagera imuhira biracika bikadogera. Hariyo bita dondubwonko, izo bita morokoso, hari n'izindi bita zifite amoko atandukanye. Urebye ahanini abantu bazinywa cyane bakanywa nyinshi arengeje nk'urugero akanywa nk'ebyiri cyangwa eshatu, usanga mu rugo rwabo nta mahoro ahaba. Ibyo nanjye bimbaho, nanjye mfite umugore zisha rwose usanga zamuzengeje cyane. Inzoga bita dondo ubwonko, iyo uhageze ntabwo wishima, ubwo iyo mutonganye nawe uragenda nawe akagenda, ubwo ibiryo ntibitekwa barara ubusa. Ubwo muri uko kurara ubusa rero urumva izo ni ingaruka z'ubusinzi. Guverineri w'Intara y'Amajyepfo Madame Alice Kayitesi yavuze ko bitandukanye na mbere ibiyobyabwenge bahagurukiye kubirwanya mu ngamba zafashwe. Ubundi iyo urebye trendi y'imyaka uko yagiye igenda imera bigenda bigabanuka. Kera akarere ka Gisagara kari kazwi cyane mu turere twengerwamo inzoga z'inkorano zitwa Nyirantare, ariko mu rwego rwo kwishakamo ibisubizo no kugira ngo abaturage banywe ibyujuje ubuziranenge, hagiye dufatanya n'abafatanyabikorwa n'abikorera hagashyirwaho inganda nibura zitunganya ibyo bitoki zikabitunganya neza. Icyo dukomeza gukora rero ni ugukomeza kwigisha abaturage birumvikana, ariko no gukomeza gushyira imbaraga mu guhagarika ari imikwabo cyangwa se za operasiyo zo kureba ababikora mu buryo butemewe bagahagarikwa bakigishwa, ndetse n'abaharimo ikosa rijyanye n'icyaha bagakurikiranwa. Ntabwo twari twagera aho dushaka koko, ariko tuzakomeza kwegera abaturage bacu. N'uyu munsi ni ubutumwa ntanga, ibiyobyabwenge n'ibibi byica ubuzima bwabo, bihagarika ubuzima bwabo, bihagarika iterambere ryabo, kugira ngo n'unyweye anywe koko niba ari urwagwa rw'ibitoki rwujuje ibisabwa rutenzwe muri ubwo buryo bw'ibiyobyabwenge cyangwa se bw'inzoga z'inkorano, cyangwa se n'unywa n'ikigage anywe ikigage cyujuje ibisabwa yikoreye mu rugo yakoze n'amasaka n'amazi cyangwa se n'ibitoki bye, ariko atari ukuvuga ko hari ibindi yagiye yongeramo bifite ingaruka ku buzima bwe. Mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC Jean Damascene Iyamuremye Mozi uhagarariye ishami rishinzwe ubuzima bwo mu mutwe bavuga ko ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge bidindiza iterambere rya muntu n'igihugu. Mu Rwanda by'umwihariko byagaragaye ko hafi abarenga kimwe cya kabiri cy'abajene twabajije twasanze abenshi barakoresheje inzoga, baranyoye inzoga, ariko muri abo ngabo hafi 8% bamwe bakaba bararwaye indwara yo kuba imbata yo gukoresha ibiyobyabwenge. Ndetse mu bushakashatsi twakoze muri 2018 byagaragaye ko rimwe n'ibice bibiri bafite n'indwara zishingiye ku ikoresha ry'ibiyobyabwenge. Uretse ibyo byerekeranye n'indwara zo mu mutwe ndetse n'iz'umubiri, ariko murazi ko ikoresha ry'ibiyobyabwenge uretse kuzahaza umuntu bibangamira n'iterambere muri rusange, kubera ko wa muntu wakoresheje ibiyobyabwenge ntabwo agira ikintu kimuteza imbere
ndetse akabangamira n'iterambere ry'igihugu. Akomeza avuga ko mu bihe bitandukanye bakomeza ubukangurambaga mu gufasha ndetse no kureka ibiyobyabwenge kubabaswe nabyo. Nibyo koko, no muri ubu bukangurambaga turimo turakangurira abantu ko abantu babona bafite ikibazo cyo kwikura ku nzoga cyangwa se kwikura ku biyobyabwenge byarabagize imbata. Hari ibigo bihari uhereye ku bigo nderabuzima biri mu gihugu hose, ndetse tukaba twarashizeho n'ikigo cyihariye gufasha abagizwe imbata n'ibiyobyabwenge. Ubwo hasozwaga ubu bukangurambaga, hamirwe no gutwika inzoga zitujuje ubuziranenge zafashwe mu bitandukanye. Uturere twa Nyarugenge, Huye na Gisagara nitwo tuza ku isonga kugira imibare iri hejuru y'abafite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe n'iby'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge. Abantu bangana n'4,000 bari mu bigo ngororamuco, 95% byabo baba barakoresheje ibiyobyabwenge. Jean-Vic Kamanzi, BTN TV, mu karere ka Gisagara, mu majyepfo y'u Rwanda.